com a Gig. Iri. Arroba Zá, já você. Na arroba Zá, já você. Tua guia, arranga. Ijambo rya kabiri umwuka yambwiye kubabwira. Yambwiye ngo mbabwire ngo ububi bw'inzira urimo uranyuramo ntibikwibagize ibyiza biri imbere wavuganye n'Imana. Haleluya. Turimo turanyuzwa ahantu, turimo turanyuzwa mu bihe, turimo turazamuka imisozi dusitara ku mabuye. Abantu bamwe bakicura bavuza amagambo atavugirwa, bakicara bakicura bavuza amagambo atavugwa, bavuza ibitavugwa. Mwirinde kuvuga ibitavugwa. Ububi bw'inzira murimo muranyuramo ntibubibagize ubwiza bw'ibyo Imana yavuganye nawe. Icya gatatu shaka kubabwira, imbaraga z'akagambane ntizirusha imbaraga icavuzwe n'ishobora byose. Mana Yesu asifiwe. Shango lange na mando. Ku mafaranga yawe sivyo? Ugenda ugura ikaramu ya ruje y'umutuku sivyo? Ugure n'urupapuro rumwe rwa duplicate. Hanyuma Benjamin urandikira uyu mupasteri amandiko mu bitugu. Ayo mandiko namara kuyandika urayatwara sivyo? Uyashire mu mazi uheze giti mujisho yohuke yo. Reka dukomere Imana amashyi twese. Hashimwe Imana nyiribihe yongeye kuduha uyu munsi mwiza w'amateraniro kugira ngo tuyinezerere. Kini igihe cyo gukora ibyo tugomba gukora tukabikora dushizemo imbaraga zose nta kujenjeka, kubera ko Bibiliya igivuga ngo umurimo umuntu yerekeje amaboko ngo ajya gukorana umwete wose. Turashimira umukozi w'Imana watuganirije ijambo. Imana iguhe umugisha umukozi w'Imana. Muri iyi minsi koordinatera amaze iminsi atuzanira za rivage nshyashya. Agize neza rwose. Imana imuhe umugisha. Mushumba twaheshejwe umugisha mukozi w'Imana muvuga butumwa. Ariko mvuze n'iryo narimbanjijeho naryo nta byose ntiwavuze ngo uri muriga kuva mu modoka nka nyirayo byose naho bigana. Yeme hashimwe Imana yaduhaye Yesu Kristo. Imana iguhe umugisha. Twongeye kubaha ikaze no gushimangira ikaze mwahawe. Umukozi w'Imana sugira yagize impamvu ku munota wa nyuma zatumye ataboneka. Tugiye kuja mu mwanya wo gusenga agatatu ka nyuma kuko kwezi ubundi buhanuzi burindwi duhanurira uyu mwaka. Edembele nafuna gwali umusayi ukuganja kwe nafuna gwali umusayi
Omuwendo gw'obulamu gwali musayi Omusayi gwa Yesu gumala Oyafira musonyi zene na bechisa Mwana wa Kabaka yandabo kwagala Omusayi gwe yeye gwe muwano nyo Gunaza gumalawo bulimbala Omusayi gwa Yesu gumala Gunaza gulimbala Kanyinyike moye umusayi gwe Zericha muri cheri nyaryange Hallelujah Edembele nafuna gwali musayi Ukuganja kwe nafuna gwali musayi Omuwendo gw'obulamu gwali musayi Omusayi gwa Yesu gumala Oyafira musonyi zene na bechisa Mwana wa Kabaka yandabo kwagala Omusayi gwe yeye gwe muwano nyo Gunaza gumalawo bulimbala twese Omusayi gwa Yesu gumala Gunaza ogunaza bulimbala Kanyinyike boye Omusayi gwe Sericha Oli cheli nyalange Buru wese yofugiriza imana karuru ye Hallelujah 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 Hari amagambo atatu ushaka kubabwira mbere yuko tuje mu mwanya wo gusenga Mufuge ngo Hallelujah Hallelujah Mushumba tubahaye ikaze Kuberiki uretse gucuranga Kuberiki umuntu azaje mu isoko ntagume gutinda kubahe bacuruza inyanya nimba giye gushaka umwenda akabari waje gushaka akawutora atitaye ngurusa ku rw'abakatuza ibishimbaha atitaye ngurusa ku rw'abakatuza karoti hariya atitaye ngo mu isoko ry'inyama zabuze barimo barasakuza atitaye ngo amavuta ava Uganda yarabuze ngo hariya ngo byagenze gute wakaja kucyo yagiye kureba akagitora atareba iruhande atareba gosha droite agata ariko mu materaniro umuntu yazaje gukora ikintu ngo se none nzamura amaboko ngo uko abanyegereye baravuga gute muba mubike Iyo umuntu agiye mu isoko azavuga ngo se ngo mabukwe ngo databukwe undi yaje mu isoko akavuga ngo abakwe ngo abakazana uya yazagenda gatora ivyo ato ariko hano muzamuzana ibintu byapo ni ibiki muba mubike ni ibiki mubamo biza bituma umuntu aja guhimbaza imana akabanza akavuga ngo se ngo abandi ngo barabibona gute abandi abandi kaze mushumba tuguhaye kaze mushumba abandi uwajaje kugira ico yibaza arataha yacibajije uwo yazamura uwo ureka ntaco buza umuntu kwibaza ibyo yaje afite gahunda zo kwibaza nimugire buke ai uzamuye amaboko kuvuga ngo icubahiro n'icima icubahiro n'icima mwovuga ngo amina amen murakoze amen none se
iyo tuvuze ngo nyeganyeza urukuta rwawe kubera ko umuntu azaje kunyeganyeza akaza nyeganyeza muri diplomasi ngo mu izina ryawe uko yarahwereye arahwereye umusozi muri hejuru nta gihumeka nta kirya nta gisinzira nta kivugana n'abana wamubwira ngo kuri igikuta kiri hejuru yawe ukamubwira tigira gutya ukazubona karawunonera umusozi ntumufitiye imbabazi abadayimoni ntibamufitiye imbabazi ariko akaza akora hayanonera anonera yewe kubituvuma abarozi bameze nabi basaze ubu barasaze ye ubu barasaze ariko ntagiye batasaze Imana ishimwe ko ibarusha imbaraga yewe hanura bwigira amagambo uvuga wirukana abarozi mu buzima bwawe ukubure ibyo basize mu cumbi ibyo basize mu gitanda ibyo bashize muri purafu ibyo bashize hejuru y'inzu kubura ukazona umuntu nimugire gure imbaraga z'umwanzi zikuve hejuru mu izina rya Yesu va hejuru va hejuru mbona Yesu asifiwe iki kintu muzagicikeho cyo kurangara umuntu turi imbere y'ishobora byose urimo urarangara waje gufata icyo ushaka cyose waje gutsinda ibikurwanya byose waje kwiyunga n'Imana ikomeye Imana irambuye ngo igukijije accident ikomeye ngo ikuye accident hejuru y'ubuzima bwawe Haleluya kandi umwuka w'urupfu Satani yari yateguye afatanya n'abantu kuwutegura ukuvuyeho ubudahangarwa bw'Uwiteka buje ku buzima bwawe izina rya Yesu umuntu ukaragira ngo aremere abana be ese mwari muzi mureke mbabwire ntimuzi aya matura mudushiramo hano azahindura ikiragano cy'abazagukomokaho buriya hari umuntu wigeze kumbwira arambwira ati se uzuma gutura kandi narakwitegereje nkabona ko usa nk'umuntu uzutura nyine rero naya hagisinda narabisobanukiwe Abraham yarahagurutse aragenda muzi umunsi yaguze imva yo kuhamba mu Sara yayiguze ahitwa gute nibyo uvuze nibyo Imakipela niho yaguze imva yo guhambamo Sara ngo arangize abantu baha Imakipela baramubwira ngo wikwiri gugura imva dore na amashekeri 400 aravuga ngo oya sinshaka kuzoruha nk'uko abana baje barusha afata itura araritanga ngo amare kuritanga ukuvuga bamwereka metero zisambuye aho niho yashinguye Sara kugeza kuri Yosefu cya gihe yategekaga iby'amagufwa ye yarababwiye ngo hari sambu data yavuze yatangiye amafaranga yatangiye ituro iriya sambu niyo nzushingurwamo gakondo ya data yatanze ituro rirema gakondo iyo utanze ituro hano uburemye gakondo uko abantu bamwe abana babo bazabaho ubuzima busa n'ubwo bariho kubera iki bazi ngo kubabikira neza ngo ni ukubika mu mazu ngo nje mfite amazu nkangahe amazu kabuga yari yarubatse make ahangaha ye amazu ngo urabitse ahangaha ahajewe narabisobanuke niyo mpamvu muzamubona kandi mureke mbabwire ikintu kiza gituma abantu badatura ni esclavagisme ni umwuka w'ubugaragu ukibabaho ntimubona umwuka w'ubugaragu w'ubuja niwo uza utuma abantu bagenda bavuga amakuru y'abandi atabareba ni umwuka w'ubuja uri umuja mu mutwe mu bitekerezo ubwira umwuka w'ubuja
nta muntu bibiri izivuga ngo nuja kugera iwawe ngo uzikoroze ngo kugira ngo abaja bicare neza utahagera bicaye nabi abaja nibo bazatogera kugira ngo bumve ibyo basebuje bahe bavuga ntimuza amakuru y'abakoze buri iyo muvuye mu rugo nibo bazavuga amakuru ya ba bose nimbuza uvuga amakuru y'abandi uri umwuka w'ubuja Iyo umuntu atarabatuka ku mwuka w'ubuja ntazi amenya ngo amatura avuzike amatura azarema gakondo nshya ikiragano gishya Aburahamu kugeza uyu munsi amahanga yose azagenda akava iburasirazi uburengerazuba abanijeriya b'abarozi basaze bazabagemura bakagemura amafaranga bakazana kubera iki Aburahamu yakoze ikintu atura Imana ituro rikuraho ikiragano sigaye mbona mutangiye gushika intege mu maturo ntabwo muyazi musigaye mucika intege ku matu nti mugitanga amaturo uko mpagaza mu yatanu hano kandi simpaye mbahata uzoreke uzoreke icya kabiri amaturo aza akora mwari muzi ko amaturo azarangiza intambara bibiliya zivuga ngo umunsi umwe Samweli ngo abafilisitiya bahari abateye ngo barabatera abasirikare bararwana birananirana imana aje imbere y'imana ngo arasenga ngo avugana n'imana ngo amaze kuvugana n'imana imana ngo iramubwira ngo fata umwana w'intama ngo umubage akimubaga gutya akimubaga abafilisitiya ngo barahunga bagenda umugenda birarangira niho muza mubona bibiliya izivuga ngo Samweli ngo agera imisipa ngo hashinga ibuye ngo aravuga ngo iri buye ngo ryiswe beneza ngo kuko imana yatuzahuye ngo nabugingo nu amatura yangaya ko barakora urubuga rw'abamama ngo baratanga tuzi utanga tutanga ku rubuga rw'abamama uyafite ukicara ukarya ugahaga udatangira abana bawe maturo bazosaba bazosabiriza bazurindagira ubuzima wabayeho bwo kurindagira nabo nibwo bazoba reka mbabwirira ijambo reka mbabwirira ijambo amaturo azarangiza intambara amaturo azarangiza intambara igituma abantu baza barwanya Aburahamu bakamurwanya ntibamushobore abakomoka kuri Aburahamu kuri Isaka basaba amahanga yose azahaguruka akabarwanya bikananirana sikindi amaturo ya Aburahamu yakoranye aliyanse n'abana be hamwe n'Imana worwanya umuntu wakoranye aliyanse n'Imana ukamushobora gute aya ngaya utazi ituro uba wiyuze n'Imana uba ukoze igihango n'Imana abakristo bazabicara bakamara umwaka ataratanga icya cumi habe n'umunsi umwe umugabo wawe ukamuhoza ku nkeke zana yibi ariko ntumuhoze erega nzabivuga mukagira sinkenye simpaye nsaba ni ukuri simpaye nsaba ni ukubagirira neza mwebwe iyuta ituro rizarirangiza intambara utavuze utiri uvuga amagambo menshi Christophe nararwanijwe hano Kigali nahuye n'ibintanga amaze kubona ibintanga kabona abagabo bakomeye nubaha nk'ababyeyi kama mbona barahagurutse ngo baravuga ntoya nta magambo menshi niyuze nawe mama umuntu akamashinga agatoki akavindagara ndasakuje kavindagara ntabwo mubizi ntabwo mubizi ariyere deseri tafari amaturo impamvu ikazi hasi nyagwa abantu bagasubira ku inkimwe bahereyeho muragira ngo niki nuko amaturo yarabuze amaturo amaze kubura ni ukuvuga ngo ababyeyi bacu izo bahereyeho kuri murere natwe nizo tugomba guheraho kubera iki ntibatanze amaturo ngo bahindure ikiragano cyacu n'imana kubera iki kubera ibyo bakoze ni ukuvuga ngo tuzoguma tubeho nk'uko bo babayeho kubera iki ntibiyunze n'imana ikomeye bazaba bivuga mu magambo bakabivuga mu magambo si ibyo bakoze uko umushahara uza uhembwa buriya bibaza umushahara wawe uza ukemura n'abana bawe nibyo uzoguma gukemura kubera iki ntabwo uzi amaturo ntuyazi ako murumvise ba murumvise basigaye bavuga amaturo ukazubona abantu ko barigorora mumeze gute uyu mujyi mwaje kwisokoza gusa no gusiga inzara ntimwosobanukirwa ntimwosoma ibitabo abantu ntibosoma ibitabo ngo musome ijambo ry'imana mwumve
amaturo murayazi amaturo ariko none gitangaza kiraguye mwari muzi ko amaturo azakura urupfu mwasomye histoire ya Abigail muzamumva Abigail muka Nabali Dawudi yari afite gahunda yo kwica umugabo we yamagenda afata amaturo ngo ashike atega Dawudi aramubwira ngo databuje umugabo wanje ni igipfu bagahinga ni igipfu bagahinga bene cya gipfu kiza gipfa abantu bakaja ku kazi wa muntu uzupfa abantu bakaja ku kazi nico mu kinyamurenge bazavuga ngo igipfu bagahinga wa muntu uzupfa abantu ntibareke kuja ku kazi kuko yapfuye umugabo wanje ni igipfu bagahinga nyabuna akira amaturo yaje Dawudi ngo burakari burashira burarangira umunsi Nabali yagombaga gupfa ntiyabagipfuye kubera amaturo muzamukina bazavuga amaturo ngo pasteri wacu imana ishimwe ko hano hatari abakaruvari gusa bazavuga amaturo mukagira ngo naya pasteri ngo barayavuze ngo nishaye hari imana yabimbwiye kandi yambuye ngo kuwa gatatu ngo buri muntu azaze yitwaje ituro rivuga ngo gutandukana n'umwuka w'ugupfundikanya ngo dutandukanye ubuzima bwacu ngo n'umwuka wo gupfundikanya hari abantu bigeze kuvuga ngo ariko biriya bitoro ngo byo muri Calvary ngo ibitoro muri mu gutanga isuku mugatanga umutekano mugatanga isuku mugatanga ibishingwe bose tuba dusanga amaturo angahe Hangahe. Kutazubaza ngo ayibishingwe, kutazubaza ngo ayumutekano, kutazubaza ngo ndiwe umwe. Ese yemewe muri hehe? Wamoja wamejiloga wenyewe. Nukuri ndabarahiye. Uzobaho ngo abana babe bazobaho ngo kubaye. Abana be bazarwana intambara z'urwanda. Abrahamu yarwanya intambara zose acira abana inzira bazabagenda gusa mu muhanda uharuye. Jewe nagezeyo. Israeli zayinjiramo abantu 100,000 ku munsi umwe. Kandi bose kugeza ku mva ya Yesu. Imva ya Yesu. Muzi iriya mva ya Yesu. Izindi mva zaribagiranye byararangiye ariko kuko iriya mva Yosefu yayifasha akayiha umwami kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi wa none izizana amafaranga gusa kandi azatunga bene Yosefu wa wundi watanze yamva n'ibizitunga gusa bicaye aya matura yangaya aya bya byacumi muza mwananiwe biriya byacumi mwananiwe simwebwe n'abadayimoni babarwanije kubera ko bazi imbaraga ziba mu matura ye amatura yangaye imbaraga ziyabamo satani irazizi kurusha twebwe niyo mpamvu iziguma kuturwanya ikagusobaganyiriza mu bitekerezo ese bigenze gute niki cyabaye niki cyabaye aya magambo avuye n'umwuka tugiye guhera ku nk'imwe abantu bari bafite za 700 tugiye guhera ku nk'imwe imwe zibiri zitatu kandi ntizanyazwe zarapfuye gusa izapfuye nizo nyinshi inkikami ibyibushe ikomeye ikamayika hasi gapfa umugabo yasohoka mu kibuga agasanga 40 yapfuye ariko bagazamubwira ngo nazitange mu nzu y'Imana ngo Imana niyo yozibonamo imbagwa ngo nufatiye nkareka iyi sinabwiye ko nayitanze data akantumaho ngo yarazi ko azasiga umugabo ku musozi ngo none ngo abonye azasiga ubusa ku musozi ngo iyi nka ngo uretse mayimayi yo ikura mu kibuga ngo ufatiye inka ngo ukayiha abapasiteri bahaze ntuya nje simpanyi abapasiteri ko ndayiha Imana yemwe mumeze gute muracaramye imana murimo kumva muramye imana uko bikwiriye bari mu kuvuga ngo umuntu niyuname za rubaga impande atarwaye akaba aribwo azigaragaza mbese ngo babahaye baguma ngo twuname ngo tugire gute nimugire buye yemwe icubahiro ni cy'imana nimuzamura amaboko icubahiro ni cy'imana yemwe
umuntu ahangaha karavuga ngo Imana itunga abantu muzima ari dutunze nta sambu tugira ikagutunga ikakubeshaho Imana yabahaye amazu Imana irongera ibahana yandi ikaguha ibiraka ikaguha akazi umugabo akagira akazi umugabo akabona ibiraka umugabo akayi mukigisha abantu wa mbere akarangiza mukamushingira mukagira gute mukicara gusa mugahobora gusa za kawunga imifuka y'imiceri imifuka y'ibirayi igahobokera mu nda gusa muticaye ngo mubaze nyungu ese hariya Imana hariya ubu Imana seme burya Imana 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 yadukoreye Imana yanze ko duseba Imana yaduhishe Imana Imana ijambo rya kabiri numva no babwira iyi topic izayigaruka kandi hano niho haba umwanya munini tugomba kuganira nawe uyu muravumba mukawuri ariko mbarahira uyu munsi ugende urogora ibitekerezo byawe urogora ibitekerezo byawe amaturagira imbaraga je wewe nagaza ntanga umwaka ushize narayahinduye amatura asanzwe pane cacu narayahinduye kandi ngomba kuyongera umwaka utahanzongera nongere nongere hanyuma abatayatanga bazandute eh abatayatanga bazandute erega si imana eh imana yaba ari injuste kugeza ku ruhe rwego umuntu akambara imyenda za superizine zitanu hari umufakazi wambaye ubusa eh bavuga ibyo bagomba gufasha abantu ntubibone tubone ikintu wufasha undi muntu nzavuga ku maturo n'imbaraga za uburyo narahishuriwe gutya numva umwuka aranganirije amaze ndabishurirwa sinobona inoti mufuko wanje gutya izi zibiri ngo nindangiza mbona imbaraga zohereza Imana iyi ngiyi sizi ntibishoboka kandi ibyo nushaka kunyigana uzoruha banzu bishurirwe neza ariko muzamwihemukira ikintu cyose cyabaye cyo gusengera ikintu cyose cyabaye cyo gusengera ijambo rya kabiri umwuka yambwiye kubabwira yambwiye ngo mbabwire ngo ububi bw'inzira uri muranyuramo ntibikwibagize ibyiza biri imbere wavuganye n'Imana haleluya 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 turimo turanyuzwa ahantu turimo turanyuzwa mu bihe turimo turazamuka imisozi dusitara ku mabuye abantu bamwe bakicura bavuza amagambo atavugirwa bakicara bakicura bavuza amagambo atavugwa bavuza ibitavugwa mwirinde kuvuga ibitavugwa ububi bw'inzira murimo muranyuramo ntibubibagize ubwiza bw'ibyo Imana yavuganye nawe kaosa fite troje vage icya gatatu shaka kubabwira imbaraga z'akagambane ntizirusha imbaraga icavuzwe n'ishobora byose nivyo subiremo imbaraga z'akagambane ntabwo zishobora kurusha imbaraga icimana yavuze kandi Imana ishobora byose bibiliya zivuga ngo Yosefu icimana yavuganye nawe nico catumye bene se bamugambanira barazamuka bose uko bakabaye buzuza umugambi wo kumugambanira baramugambanira ariko nubwo akagambane kari hejuru kandi yagambaniwe n'abantu bamuzi ntibyabujije gusohora kw'isezerano ry'icimana yavuganye nawe kubera ko icimana yavuze kirarusha imbaraga akagambana muri mu biki muri mukugira ubwoba bw'iki mufite ubwoba bw'ibiki ntimuzi bisirimba tuba dusirimbana
n'amasengero tuzaba dusenga hano impamvu bamwe atababyariye umusaruro nuko batazi gukora ku mahame y'Imana amahame y'Imana niyo azakirigita Imana ikareta ikaguha ico wifuza ko abantu bazaba sirimba akaza ari mubisi agasirimba ari mubisi agataha ari mubisi agatanga ituro ari mubisi agataha ntacho ari mumari kubereke kuberako atamenye ngo ihame ry'Imana niki ihame ry'Imana niki ihame ry'Imana niki haro umva yatsinzwe yuname asaba Imana imbabazi mana we turengere mana tubabarire mana tubabarire mana we tubabarire mana Israheli we tubabarire mana y'imbaraga ijambo ryawe ni ukuri mana ijambo ryawe tiribesha tugumane mwami haleluya tugumane turabanyantege nke hirya no hino ariko imbabazi zawe mana zibasha kutubabarira tugumane mwami haleluya tugumane kimenyetso cy'umwuka wawe mana udushoboze mana we udushoboze umwuka udushoboze cha ara dere de jer karoza ina mo ara traje de zara da wiga vola kimenyetso cy'umwuka wawe mana mana we mwuka wawe mwuka wawe mana dushoboze rogari me de ver saroga ni manda la ngao turatsinzwe turatsinzwe nonga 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 wange ngando kazi valo wadara me de ver karoza ri mare da nonga la vao promotion visible de carriere de nonga la zao longa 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 Wai safao wakitete zefegere medezanke shuma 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 gani ve warta sente de sangre ferida non gala zaru de no faida ukawera ukawera wanga wanga ya zau sambre de sangre feri ah zau zaire de sangre fegere dre onaro zartage de zago narrative de sangre corte de visible de guerrier longa longa ya zau chambre de nefaria donge nazo Jeune vendre de carrière me défendre à de longue à la Saou. Semblable des enquêtes, visible des guerriers. Mana ibaraga n'ubutware. Jirubre des enquêtes. Utwezi. Ubabarira abantu barashagaraye mu bitekerezo, umwuka w'ubugaragu, umwuka w'uja ufasha abantu. Ntibazi kuba ufite. Nizina rya Yesu Kristo. Nizina rya Yesu mana we. Cubahiro c'Imana kigaragare. Asandi mana. Ubu ni bihe bidashira mu izina rya Yesu. Mwuvuga ngo amina narababwiye ngo nta maranga mutima tuzosuka ngo ye tuvuze induru nishi cyano yaye kuwa gatatu umuntu agende mu rugo rwiwe niri bigicere cy'ijana niki bigihumbi nibi ba bitanu nibi bicumi nibi bibihumbi ijana ugende ubaze umutima wawe ngo ese ituro notanga ryo kwitandukanya n'ubuzima bwo gupfundikanya ese muzi ko abantu bazapfundikanya ubuzima ukabana n'abantu ubuzima bwo gupfundikanya mukaza muvugana ari ugupfundikanya communication itabaho mugahura muvugana ibintu biraho byo kureregana gusa kwasobukwe n'ugupfundikanya ubuzima bw'amafaranga n'ugupfundikanya imibanire yawe n'umugabo n'ugupfundikanya ibintu byose byo gupfundikanya imana nyirimo ah tase fetaye idutandukanye n'umwuka wo gupfundikanya muri uyu mwaka abashize bavuge ngo amen tuzaneze gwatane muzarishira muri envelope apana muri envelope kandi umuntu ushoboye azagerageze yibutse umutima we wandika imbere muri envelope mbere yo kuyifunga ubwira imana ngo ntandukanya n'umwuko wo gupfundikanya muri ibi nibi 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 nibuka nibindi ntibuka ntandukanye n'umwuko wo gupfundikanya hari shimana izokora tucicaya senga ubwira imana ngo mana ndambe umwuka wo gupfundikanya mana we mwana yaba uyu mwaka ndahanuye uzatandukana n'umwuka wo gupfundikanya uyu mwaka ubuzima bwanje buzatandukana n'umwuka wo gupfundikanya mana yibaraga n'ubusware n'ubushobozi atere me fegere sambre de ni carrière Karia garo fante shango ya la dar me fegere de nozambira Ai! Mana we, mana we. Tau!
taula samba langando garifa ndala ya saroro maigani samba tondeshe de farkaro karsamige ne fertaro galisangoni ya mwanga mwanga la sango la karama ya zavo ritme de zankete visible de guerrier rokare visible de guerrier longa longa ya zangu gupfundikanya mu bitotsi kubera iki abantu baje gutsinzira bapfundikanije kubera iki communication hagati y'abana n'ababyeyi isigaye ari ugupfundikanya kubera iki ubuzima hagati y'abana na ba nyina ari ugupfundikanya kubera iki ubuzima bwajemo gusa gupfundikanya tandukanya n'umwuka wo gupfundikanya ma tandukanya ubuzima bwacu n'umwuka wo gupfundikanya mu izina rya Yesu mu kazi gupfundikanya communication n'ababyeyi n'ugupfundikanya communication mu kazi n'aba n'ugupfundikanya tandukanya ubuzima bwacu n'umwuka wo gupfundikanya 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 ni izina rya Yesu Kristo Ardre de Fer Carosa ningando ngando ngando ya lasangu zonge mbanda kayo ve bwana Yesu asifiwe shango lange na mando ku mafaranga yawe sivyo ugenda uguri karamu ya ruje y'umutuku sivyo ugure n'urupapuro rumwe rwa duplicate hanyuma Benjamin urandikira mu pastor amande ku mubituku ayo mandiko namara kuyandika urayatwara sivyo uyashire mu mazi uheze giti mujisho yohuke yo yebe mwogira uhya mwogira uhya mero zai mwovuga ngo amina turacari kumwuka wo gupfundika ratra ferdenezo ga kubiriki woba mu buzima bwo gupfundikanya uri umwana w'Imana Imana itandukanye ibiganza byawe n'umwuka wo gupfundikanya senga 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 wirangara senga ordre de fer carosa ningando ngando ngando ya la darme fonga fonga ya la sangu la cadre de versaro cortege de misio vesangle egar savi nonga lo salari mandre fene gare dano sambani andau Jonga jonga ya saoro de novege Katre de versalonga lizandau Monga monga la sangula katre de versaru Cortege de misio fezan Visage de zankete visible de guerrier Longa longa la sangula gandre de versaru Carte vise de guerrier de longa la sangula gau Jambo ngaza ngandaza ila kiri Dimo ndabona ibikuta bisenyuka Dimo ndabona isasi ziva mu ngo z'abantu umwuka wo gupfundikanya kubera iki abantu bogira umwuka wo gupfundikanya why ndawamaganya umwuka wo gupfundikanya ndamagana umwuka wo gupfundikanya ndamagana umwuka wo gupfundikanya ndamagana umwuka wo gupfundikanya mu kazi umwuka wo gupfundikanya ndawamaganye mu gahunda zanje zose namaganya umwuka wo gupfundikanya ndamagana umwuka wo gupfundikanya uyu mwaka sizahuza ubuzima bwanje n'umwuka wo gupfundikanya uyu mwaka sizapfundikanya n'umwaka wo kubona ibintu bikwiriye shenge la sambre de nifarie agorome de zanki la foreda no zai wanga wanga ya sangu la cadre de vertaro talansie de verso nanga langao wanga wanga ya sangu la carme de versaro cartage de misio vezan wingi wingi ya sangu la cadre de vertaro talansie de versalor maiga nango Wanga wanga ya sangu la cadre de versari Sartide solitide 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 Mwanga la sangre de nifariere de nonga la sau Cortege de misio visible Nisi narka Yesu Kristo Isere senga wisere senga wiseye Wota la rifani zambani angando lo gari matafa ito Ate wene merite nonga la sangari ya fi Fisio de marga ni zangole anga o Wanga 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 la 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 Langi la fandre de breche de ferida no sangari ya toa Troginefe de zambre tarefe ni gariza o Shorme de versari garizandoa Longa la
basa norme zavani agau ashene fandre de garia trova ina do contexte de sanje vegere de nosai longa longa lia sangole a fodre marisango langao chambre de ferigano sangina do tangula sangona a farida nonga la saror de no fai kurahumu kau kufundi kanya ma kurahumu kau kufundi kanya kuzmoga tanu kanya kuzmoga tunumu kau kufundi kanya nisi narka yesu kristi tu imbaraka zimani sumba jose utware ugimani renge jose utware ugimani renge jose nisi narka yesu kristi tu yirimi utware ugimana tukwamenye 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 tandukanye ubuzima bwacu n'umwuka wo gupfundikanya jegere mede fanze Arre de sangue la forme di Ashere me de sangue la forme di Frori cuori casso de sangue Vonga vonga e la sangue la gai Gattere me de versaro Cortege de missio fesa Aguar me de san filari da nonga e asau Jango la sarumodina fogheri bra Agor me de fanzi caro Cortege de missio visib Visible de gartaro jani mangao Wanga wanga e asangue la garma di na foi isso a shangula sarmatinango ya fawa volar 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 varieto azione de certazo ai da tawera we mbara gasiba sema we Wana Yesu ashimwe. Yemwe Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Nukuri uyu mwuka ko ndawusengera. Wanze gushira. Kubantu ko ndamambona nka kugiza ukiza zigerazwa amatsoya zigagara. Ko ndasenga ngo abantu umwuka ugende ukanga kugenda. Enveloppe zirahari abantu bakeneza enveloppe baziba. Tizihari. Eh okay muzitanga. Umuntu ishaka ari utayishaka reke. Haguma roga abana bibona bamukomoka. Harisho bitwaye. Ah, tá aí no forme negar. Isangezine, usichira, usimbi, usintuari. Isangezine, nava, nava. Isangezine, Jesus. Mofuga, hallelujah. Hallelujah. Uyumuka, mureke do sengenes. Kari, ugeregeza umuvi. Umuka, kubiriki, kubiriki. Umuvi, ohanuma. Hallelujah. Amen. Kubiriki, ohanuma, na kureke ingeso. Bikanga ugahora upfundikanya wihangana upfundikanya kubera iki uvugana n'umugabo himwumvikane kubera iki ubwira umwana ngo nakore iki bikanga ugahora ubuzima bwo gupfundikanya mureke dusubire dusenge ndiyo ndakwinginze mana Communication in our communication, kubereke ndwara zohera mu nzu kubereke abadayimoni bohera mu nzu kubereke ubukene bohera mu nzu kubereke abantu bohera mu bushome tandukanya abantu n'umwuka wo gupfundikanya batandukanye n'umwuka wo gupfundikanya n'izina rya Yesu Kristo batandukanye n'umwuka wo gupfundikanya tandukanye ubuzima bwacu n'umwuka wo gupfundikanya Nizina rya Yesu Kristo tandukanye ubuzima bwacu n'umwuka wo gupfundikanya uyisuma akagupfundikanya Nizeima, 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 N
Thomas Padre de Fer Carosa ni Mangalo Wanga Wanga ya Zao Artejene Federe Gano Sangai Waga Masifana ya Ngao Artejene de Fer Carosa ni Ngao Mwanga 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 Fagarme de Zangela Koruma Isafo Chambre de Zanveri Corteje de Monsieur Vezange Longa Longa ya Zangu La Camre de Versaro Cortege de Monsieur Visible, Corte de Vangilari Gano. Bora essa se flu, eh? Aleluia. Papa, e envelope Itahan. Tuzoziza na kuwa gata. Harichumuka. Urumva. Haruburyo bw'umwihariko tuzosenga. Murazi tahana envelope. Haruburyo bw'umwihariko tuzosenga. Ngomba gusenga. Ngasenga kumva. Ama acte prophétique ngomba gukorera ku envelope yanjye. Atarayaje mbwiwe aho yaye imana yambwire imbwire uburyo tugomba gukora tugatandukana n'umwuka wo gupfundikanya mugira mushamo kajara dakwanze mu izina rya Yesu fugiriza karoro umwuka wo gupfundikanya wamagana dakwanze mu izina rya Yesu wa ashiri desar tarafe nabantu badukurikiye online nimba ushaka gutuma umuntu wawe umutume azagushirira muri envelope azane dusenge cyangwa ukora uko wumva ariko tugomba gutanduka umwuka wo gupfundikanya ni ipepo cy'abazimu nimuvuge ngo tsindwa mu izina rya Yesu haguruka rugubi ngwino nkwereka ahantu wicara aho umwuka avuze wicara zane iyo ntebe yawe uyikura ariyo wicara aho nkwishaza icubahiro cawe ntiyakagira uzakikwaka mu izina rya Yesu umugisha wawe ntiyakagira uzawukwaka mu izina rya Yesu icyo uzatekereza gukora cyose uzeka azakiguhere mu mugisha mu izina rya Yesu uzicara imbere ntukaje inyuma ntuzaje inyuma mu izina rya Yesu ntabwo uzaje inyuma uzaje imbere mu izina rya Yesu ukurwanya wese ntazagushobora agahanga agahagurukira kukurwanya kazameneka amaboko azahagurukira kurwanya zacika amaguru azakugambanira akayira mu mayira yawe azavunagurika agatuza kazavuga inkuru mbi ku buzima bwawe kazameneka muhesi marishora musamu ibiganza yemewe asifiwe Yesu uyu mwaka tuzasenga nta mikino nta maranga mutima ngo ibisirimba ngo baragabanije nimba ushaka ibisirimba uzaje hano hano tuzosenga cyane kuruta kujina muvuge ngo haleluya bakubwira ngo uvuge ngo Yeriko senyuka mu izina ryawe ayiwewe yewe Yeriko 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 we Yeriko umeze ute ibwirize vuga ngo Yeriko ibwirize mu izina ryawe yari kwibwirize ibwirize ndakunyeganyeje ndakunyeganyeje uvuga ngo ya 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 asifiwe Yesu Bwana Yesu asifiwe sana icaka biri kuri uyu munsi duhanurira uyu mwaka ko ndanezerewe ba Bwana asifiwe amarira narize nimisozi nuri nshaka kugira neza ku Imana uyu mwaka nzakubona hari imisozi twuriye dushaka kugira neza ku Imana hari namarira twarize dushaka kugira neza ku Imana uyu mwaka ibyo twaririye tuzabibona ibyo twuririye imisozi tuzabibona muravyizeye ye hanura muri uwo mujyo ubwira Imana ngo Mana ibyo nuririye imisozi ibyo naririye amarira menshi uyu mwaka niwo mwaka nzabibona Mana mu izina rya Yesu Kristo ibyo naririye amarira ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka nzabibona ibyo nuririye imisozi natanze za haleluya navuzwe ijakaruru ibyo nuririye imisozi ibyo naririye mu rukerera ibyo naririye nijoro ibyo naririye ku manywa ibyo naririye ndi mu cumba je nyine senga ibyo naririye ndarira uyu mwaka niwo mwaka wo kubibona
uyu niwo mwaka wo kubibona ibyo naririye uyu niwo mwaka wo kubibona ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka wo kubibona mu izina rya Yesu ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka wo kubibona ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka wo kubibona ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka wo kubibona ibyo naririye uyu niwo mwaka nzabibonamo ibyo naririye uyu niwo mwaka nzabibonamo ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka nzabibonamo ibyo naririye uyu niwo mwaka nzabibonamo mu izina rya Yesu Kristo ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka nzabibonamo ibyo naririye uyu niwo mwaka nzabibonamo mana nzabona ukuboko kwawe mana nzabona imbaraga zawe mana nzabona kunesha kwawe mana nzabona ubutware bwawe ibyo naririye ibyo nuririye imisozi uyu niwo mwaka nzabibona uyu niwo mwaka nzabibonaho aritano fanga la cadre de sange washarame de sangi la fore soa inafre de gerie wanga wanga ya sangu la cadre de festuba shauna vande langarare de nova isao wagarame de sangi la fore foriclorication de sange wanga wanga ya sangole andora maisao wakarame de festaruna risai wangema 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 langu la sangani ya sangole ya modalo vangi la karmazinao zambo jene vandre de karwaziniste o karme de zokasio veniza mbani angau wenge la saloro maida no vanga karmezive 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 wadarme de zange la kadre de fastua tunga la sangani ya sangole ya mondena mwanga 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 wata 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 waila saonga la sambre de niferie ibyo naririye uyu mwaka nzabibona ibyo nuririye imisozi uyu mwaka nzabibona ayi mana imbaraga we mana y'ubushobozi we muzamure kunebwe musenge muzamure kunebwe musenge shengole sambre de niferie akorome de fasiga jangu la sangani ya tro tro masifize de zangila waga waga ya sangu la cabre de fezio charme di fedege jauna ndau nengo la sangu li faro maridano zangila chambre de fezaro gari misidao arde wene monde la cafize de jonibro songa songa ya la sau jange la sangoni ya fore floriclorication de zange codre de fezaro gari mida wanga wanga ya sau natre firme de sange occasion brigeni vandala ya sao shango la sauna dao dai dai na so kwanga la sangani ya foe floriclorication de sange wagi masana fandi la soa troginefe de sange mana imbaraga no butwa mana ubushobozi ni cubahiro uri mana ikwizero uri mana ikwiringirwa uri mana ishobora byose katika jina lililo hai jina lenye nguvu na utakatifu nizeye gukomera kwawe ma nizeye imbaraga zawe ma nizeye ubutware bwawe ma nizeye ubutware bwawe ma nizeye kunesha kwawe ma nizeye ubutware bwawe ma nizeye imbaraga zawe ma sema we asifiwe Yesu Bwana Yesu asifiwe yeme imana ihimbazwe mukozi w'ima ihangana nkurikire niko numvise umwuka mbwira ngira ngo ntacho bitwaye imisozi wuri namarira warize uyu niwo mwaka wo kwibuka imisozi wuri namarira warize iyi niyo myaka yo kwibuka uyu niwo mwaka uzibukwamo imisozi wuri namarira warize uyu niwo mwaka wo kwibukwamo imisozi wari imisozi wuri namarira warize uyu niwo mwaka wo kwibukwamo n'izina rya Yesu ubasha bw'Imana bugaragara ubutware bw'Imana bugaragara kubera imbaraga zisumba byose abantu badafite ishari muzamura ibiganza mu bimutunga mwovuga ngo haleluya nimuvuge ngo n'abatabikunda bazabibona musubiremo ngo n'abatabikunda bazumva amakuru kandi babibona nimuvuge mu ishuti ze zizanezerwa abemera imana bazagubwa neza kubera ibyo imana igiye gukora uyu mwaka hari ikibazo muvugirije imana karuru
Sema we. Karima da varese nonga laga. Mufuga ngo haleluya. Imisozi twuriye na marira twarize. Uyu ni umwaka ukubona umusaruro. Umuntu wawumva ashizere nakomera Imana amashyi. Wasara medegere fani sangani ya tau. Asher mede farigani sandala ya to. Shene farete no gaizao. Ibasha gukora ibiruta cyane ivyo twibwira nijo haiwe sumuntu ngwibeshe ivuze biraba ntacyo yavuze ngo gihere yambwiye ko yambwiye ko ntacyo zaba turi kumwe na turirimbe tuzamuye ibiganza yambwiye ko ntacyo zaba turi kumwe tuzamuye amaboko yacu mana aho imisozi na yakurwayo nima nidahinduka mukizamuye amaboko muvugiriza Imana karuru yemewe Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha gatatu tugiye guhanura tuvuge ngo uyu ni wo mwaka abarozi bandoza imyaka yose yashize bazamenya ko barushwaga n'ubusa. This year uyu ni wo mwaka abarozi bandoze nkiri muto abandoze kugeza uyu munsi bazamenya ko bibeshaga sije mama ni izina rya Yesu Imana ibikore mu izina rya Yesu carte des anges uyu ni wo mwaka bazamenya ko bibesha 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 yeme mwohereze Imana ishobora kuzamuye ibiganza asifiwe Yesu uyu ni wo mwaka iminsi iba myinshi ikagira gute igahimwa n'umwe imyaka ibaye myinshi uyu nguyu ugomba guhima iyindi myaka yose yeme nitwosenga duhagurutse nimwihangane duhaguruke abantu batarwaye nidusenge duhagaze yambwiye ko ntacyo zaba turi kumwe na tuzamura ibiganza nawe imisozi yaku haiwe nima haiwe uzamuri biganza mukabyara yamwiye ko ntacyo zaba turi naho imisozi Paula sambe langanda ya fa. Ai mana we nima nidai duka. Bwana Yesu asifiwe. Mana himbazwe cyane. Duhagaze ugiye kubwira Imana mu magambo yawe uyibwire ngo ma
uyu ni wo mwaka abandoze imyaka yose yashize bazamenya ko barushijwe n'ubusa baruhijwe n'ubusa imbaraga zose bashoye baruhijwe n'ubusa twagi mana imbaraga n'ubutwa artefe digeni zango la garara de nofai shanga shanga ya la daro mofegena wanga wanga ya saoda ni markarafe de no troga ni sangale andaona fange dragine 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 wa mwaka wenda guhanurie uyu ni wo mwaka basamenya ko baruhijwe n'ubusa uyu ni wo mwaka basamenya ko baruhijwe n'ubusa abakera nabavu ni wo mwaka basamenya ko baruhijwe n'ubusa tonga tonga la sandre feni carriere de nosa ilao wanga la sangone a fotere mete cari Wino mwaka bazamenya ko baruhijwe n'ubusa. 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 Refere de Nord Sangola Andola. Orma ifandala yangana ya songe. Jene fondre de Garia Monda la Sao. Adre fania gorma isa nandara. Fonde la Ricano fandani ya Sao. Cadre de San Jefege. Troganize de fe. Longa longa la sangula carde fonibra de na. Wakimasifana, Roterme de Saint-Jefege, Rongila, Tonga la Sandro Faina to, Tonga la Sambre de Fersaro, Solatide de Solitude, Vision de Masque de Ferrier, Artimétique de Zanket, Wanga la Sangola à Thomas, Domene de Zanket, Visible de Guerriere de Novailao, Wanga la Sangone à Foder Mastao, Tangu ala sarmadina fainga o wagi masanfai droga droganize de sanje corte de versaro solitude de sanje vegeni salo drange la sanoro faina so gene fonde la sambre de nicarie ardere ne fole sambani angola trofa nicaria somba la care de no fai gerfe de sangalaria to amas songa la sarifa nanga ya sao Tuvuga twese ngo haleluya. Nikosha ja kuri sente uturanga igisirimba. Tugiye kucakana. Tugiye kusirimba tugira Imana ngo mana uhimbazwe ko uyu mwaka uje utwikorereye ibitangaza bizatanga ubutumwa kubatazi Imana. Ibitangaza bizatanga ubutumwa kubatazi Imana batwumvanye. Uyu mwaka waje ubyikoreye. Murahari Mohezi mahali shoro musamu ibigana samwezi. Samu hallelujah. Buriwe sabjinu kwa shoboi. Nabicha ye mujinu kwa mshoboi ni imba murugwai. Ari kumuruta rugwai. Araha guru kai hanga. Hanyum. Suranga. Kwa arupa apuro ura agenda wande. Benjamin agenda yande keturi gusirini. Kwari mure mure sarko na ure ura gira gezano. Paula Samone Ngande Fotelari Maizobai Uyu mwaka unyikorere ibintu bizatangaza abanyumva nyima Unyikorere ibitangaza bizatangaza abatazima Pai Sangola Candre de Versaro Garimidao
Mugiro, Bwana Yesu asifiwe. Mwavuga ngo haleluya. Mane himbashwe. Yem. Hari cyo byo batwaramugize gutya. Uyu mwaka uje ukwikorereye ibitangaza bizatangaza batazi Imana. Ayi, Mana yerawe. Mana yerawe. Ayi. Sherfene carriere de no sandai. Nonga nonga la sandre ferigerie. Sherfene carriere de no fandai lao. Drofani garma saone fe. Tonga tonga la zaruani fai. Faite de sanje. Uyuma kufuni kweri migisha. Iza tanga zabatazima. Imigishima nizambu yumaka. Iza tanga zabatazima. Uyu mwaka uje wikoreye imigisha wa mwaka we ikorera umugisha uzatangaza abatazi Imana wa mwaka we ikorere ikorere uremererwe uremererwe n'umugisha unzaniye sema ya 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 asifiwe Yesu amagambo maremare cha gatandatu naco turagisengera turimo turavyina n'uguhanurira uyu mwaka tukavuga ngo abana bacu abadukomokaho abahari n'abadahari mu buryo bazi cyangwa batazi uyu mwaka bazagirana igihango cihariye n'Imana uyu mwaka bazagirana igihango cihariye n'Imana asifiwe murumvise abana bahari n'abadahari nukuvuga ngo abataravyara ntaco bitwaye abataragira buzukuru ntaco bitwaye abadukomokaho bose uyu mwaka mu buryo bazi eh mu buryo bazi cyangwa batazi basagirana igihango cihariye n'Imana uyu mwaka tiwihute yeah ah igihango cyihariye n'Imana mu izina rya Yesu sawa Saroro maila ho Mare kariri amare kariri Mare kariri atwes Wa mana we wa mana we wa mana we wa mana we Ahaga ahaga atwes ahaga Ahaga! Twagiye, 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 twagiye!
ya twagiyigi Kuba mwe mwahinduki twerekeye yingi muzi ico bisobanuye turimo turavuga ngo abana bacu naho bazaja mu mahanga ayo mahanga ntaga kure igihango cumwe hariko bazagirana n'Imana uyu mwaka bana isasifye sa subiramo twongere tuzenguruka uko twasirimbye mwahagurutse haguruka mama nawe haguruka nimuhaguruke nawe sha Nimba machine ntashobora twaye haguruka. Twagiri, iri, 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 iri. Aho bazaja hose, aho bazaja hose. Naho bazaja hose, naho bazaja hose. Twagiye twagiye hanga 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 Twagiye hanga de farie allo salari merde no fanga qua carame esce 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 turashara muvuge ngo haleluya muzamuye ibiganza avuga ngo nukuri bizaba subiramo ngo mbibwiye imana ikomeye ntakizabibuza gusohora akanwa kaje imana yagahaye ubushobozi ibyo mvuze ntakizabuza imana kubishyigikira twagi twerekere n'ahana Versaroro maila o Jao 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 La carne de versaroro maila nga La gola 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 Muhindukire mwese mwerekere hangaha mwerekere hano muhindukire muhindukire essa se viu itariki zibiri sibyo itariki zibiri muzosenga mwembe amasengesho muhere ku itariki ebyiri eshatu enye eshane esheshatu iminsi itanu sibyo pause kuri zirindwi mutuze kuri umunani mutuze ku icyenda mutuze ku icumi mutangire itariki ya cumi n'iya cumi na rimwe ku ya cumi na rimwe musoza ubwo izabera iminsi irindwi sibyo muzosengera muzobanzi wawe muhasengere nimurangiza muzi musenge kandi muzosengera ibintu bibiri sibyo ibyo ndaza kubimubwira niwe mfite nimero yiwe ndaza kumubwira ibintu muzosenge muri iyo minsi kwa irindwi
Bwana Yesu asifiwe. Vuga abana bawe mu mazina, sivyo? Icara hasi, mwicare mu ntebe zanyu. Mwicare mu ntebe zanyu mbere. Numukozi umu Ijushaka Numukozi Ijushaka Sema we Vuga abana mu mazina. Eh? Vuga abana mu mazina uvuge ngo uyu munsi n'uyu mwaka bazagirana igihango cihariye n'Imana. Eh? Niba nta buragira ubwira Imana ngo ma mu buryo bwo kwizera ngaba ndabafite. Do kuva uyu munsi bagiranye igihango cihariye n'Imana. Twagi mana y'imbaraga. Mana y'imbaraga. Shefere de nonga la sarwani do. Riterme des anges la forie. Flori colorication des anges. Angalaza la forme de guerrier. Gerfe ne zandelari ango. Je ne vendre de guerrier. Je ne vende la risa onga langao. Artre de versaroga ni midina ya voa. Ajarme des anges la corva isano. Contexte des anges. Trova nigareza nonga la zao. Artofise de guerrier. Jengo la zarvoniza nda indao. Mana era we. Jene farida nonga la zaror de nova nda. Jone vandre de guerriere de nova i. Contexte des anges. Vision de masque des arts de nova i. Wanga wanga ya zaror de nova i. Uyu munsi bagiranye igihango cihariye n'Imana. Kuva uyu munsi bagize igihango cihariye n'Imana. Kuva uyu munsi bagize igihango cihariye n'Imana. Nizina rya Yesu. Nizina rya Yesu. Nizina rya Yesu. Kuva uyu munsi bagize igihango cihariye n'Imana. Shema na Uziela. Nizina rya Yesu Kristo. Ayi. Nabandi badahari bazabakurikira buzukuru n'abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure n'izina rya Yesu. Ah, tanga la sangane ya sofene tro jene ferite nonga la sao ka taula sao mali sangane ya so wanga wanga ya sangu la carfe de zembretine pietinage de zange cortege de mission visible de guerrier Rotation de vercariza nanga ya langao. Vonga la sarita noki. Mwavuga ngo haleluya yemu. Eh? Mumeze neza. Mwavuga ngo haleluya. Haleluya yemu. Icyakarindwi cyanyuma Imana yambwiye tuzohanirira uyu mwaka. Nimucumve. Numukozi umuhanga Yesu. Ara Ijushaka Imemwe na Yesu Ara Wavukiye ahantu bita kwibuye Buye Niho wavukiye Ibyo ushaka bime mwena Umukozi Umukozi Icyanyuma duhanurira uyu mwaka kiravuga ngo uyu mwaka n'izina rya Yesu
uzankanda imvune zose navunitse imyaka yose imvune scanner itobona imvune radio itobona imvune MRI itobona uyu mwaka uzazikanda zishiremo zizashira zizashira murashize mugire ushemye imvune z'amagambo imvune z'indwara imvune z'urushako rw'abantu imvune zo kubaho tutagira amazu imvune zo kutagira batima imvune zo kurindagira imvune z'ibitotsi bikeya imvune z'abana bananirana izo mvune uyu mwaka uzadukanda imvune zose ka gukomera kw'imana kuzagaragara murabyemeye muvuge ngo ya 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 bakubwira abantu bakugerageje n'abantu bagerageje papa wawe n'abantu bagerageje papa wawe birananirana bagerageza bakuru wawe birananirana baramanuka yitwa ntigacika ninde ni papa wawe yitwa ntigacika umva ikintu baguteze ni ikintu kiza gicicara gihanagura ngo kugira ngo ubwonko bwawe buzaberaze burangire uzibagirwa abana uzibagirwa umugabo uzibagirwa abantu bose mufitanye amasano ariko umva nkubwire icyo imana yakuvuzeho kiracahagaze yemwe mwizeye imana mo kajara mohese imana ishobora muzamuye ibiganza sema we watarame desange ureke nkubwire iki hari akantu uzi ugendana ka etiyopiyani tumwe bazabahanaguza ibiganza buri sibyo you have it uragafite hano kazane tugashwanyagurize hano dufite imana ijuru ushaka imenwe nawe ni ukuri haje impinduka sibyo nubwo ubona imbere yawe ukabona ibintu ntibigaragara neza imana igiye gukora ku buryo hagaragara bwira uwo mwegeranye ngo iminsi y'umwijima ikuwe ku buzima bwawe iminsi y'umwijima ikuwe ku buzima bwawe iminsi y'umwijima ikuwe ku buzima bwawe haguruka mbere hindukire iminsi y'umwijima ikuwe ku buzima bwawe n'izina rya yesu iminsi y'umwijima ikuwe ku buzima bwawe ndagutwikuruye mu izina rya yesu buri wese yugira toka iminsi y'umwijima ikuve hejuru iminsi y'umwijima ikuve ku mutwe vaho mu izina rya yesu nikuveho toka nta mashahuwe ariko yemwe dufite imana sibyo niko sha dore itangaza kiragwira yemwe dufite imana mwibuke muzewe dufite imana mama dufite imana akarame desange dufite imana ihora ituba hafi yewe imana yaduhaye abantu igira imbaraga yewe dufite imana mama wanjye dufite imana isubirireyo mwereke yewe mumeze neza mwarambiwe umeze gute abantu baje nonaha abantu binjiye nonaha nimuhaguruke mbanze mbatureho amagambo y'umwihariko abantu binjiye nonaha bavuye mu kazi bakabona ari ngombwa ko bagomba kuza nonaha wewe byabyarange umeze gute
ufite ubaryo mwuka pagase mu butware bw'Imana name gukandagira mu nzu y'Imana kwanyu Imana iguha gaciro kandi guhindura amateka ku buzima bwanyu ubasha bw'Imana ikomeye bube ku buzima bwanyu ico muzakora cyose kizabere cyiza ndavuze ngo ukuboko kwiza kuwiteka kwari kuri Yosefu kubabeho mama ukuboko kwiza kuwiteka kwari kuri Yosefu kukubeho nukuri uva kubwire burakeye uburebure bw'ijoro burarangi Imana igiye gukesha ijoro Haleluya dufite ima ihangane ubwire umwegeranye ngo nubwo ijoro ryaba rirerire ihangane rizaca wagara mete san jive tonga la sarofoni marata no sahi ai nubwo bitameze neza none nejo bikagenda ntabwo babwibihe humura yes ari ku ngoma we nubwo we nubwo bitameze neza none nejo bikagenda ntabwo Nugowe Ntabwo babwiye humura Yesu ari ku ngoma we Nugowe None nejo bikagenda Ntabwo babwiye humura Yesu ari ku ngoma we Hagaze ku manga Kuga imbaraga zawe Nta butayu we Duhaguruke Hagaze we Kuga imbaraga zawe Nta butayu we Hagaze we Kuga imbaraga zawe Nta butayu we Nubwo yemewe Nubwo bitameze neza None nejo bikagenda Ntabwo babwibihe Humura Yesu ari ku Nubwo bitame Abo babwiye humura Yesu ari ku Hagaze we Igiseke cyabuze Nta butayu we Hagaze we Kuga imbaraga Nta butayu we Nubwo bitameze neza None nejo bikagenda Ntabwo babwibihe Humura Yesu ari ku ngoma we Nubwo we None nejo bikagenda Ntabwo babwibihe Humura Yesu ari ku ngoma Yeme muzamure ibiganza ngiye kugaca muzamuye ibiganza uyu muje azarera abana be kandi imigambi yose bamugambiriraho nta gaciro izagira fatusa sigaye warazamutse mu kirere sha k
Come on, Manu, I'm off him. Fatus Nimuatunga into Kizan Mufungo Fatus Tuzananosha, Tusira Nimonga and Gofatus Imigambi Oguhana Gurugon Hoge Tiza Mufata Hugiza Fatiki Is that Fatiki in the way? Mavuga Uyu mwaka uzatuvura imvune zose kubera imbaraga z'Imana wikwihuta gumaho turashoje nabicaye ni muhaguru jai lango la sarofa ni zamre de nigerie Wake! Uzamuri biganza mwese hejo. Uriya muntu giye na hagarara ku muryango. Eh, hagarara ku muryango usoka. Ku muryango neza hariya. Protocole mutangizira aho muhagaze niho hagarara. Eh? Uraza werekera hano usure werekere hanze usure werekera no usure werekere hanze muzamuye ibiganza uvuga ngo mwizina rya Yesu uyu mwaka narawuhanuriye ndawuhanuriye uhimbazwe mama ibiruti by'umuntu yakwatuza kanwa ke ujubi duhera ubuntu bwawe ubimpe mu izina rya Yesu aya maboko yanje nta ntambara yarwana tutari kumwe yashigikire uyakomeze aya maguru yanje utayayoboye nayoba naja mu bunyerere narindagira naja mu mwijima ariko nyobora mana uzandinde gusitara uzandinde kurindagira wo uvuga ngo ya uvuga ngo mana y'imbaraga inyegamo zihema ryanje rizaguka abana banje bazabona ibyagusa nukuri akanwa kaje kazabura amagambo yo kuvuga imirimo yawe bizantangaza abandwanyaga bazumirwa bazamenya ko ari wowe Imana afite amaboko yawe Imana angerereyo nzamuya yaje Ngwaya wangerere yo. Simbishoboye. Ayaje ni magufi. Aya wangerere yo. Mwafugire simana karore ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana.